Umva sha, nuko ye muko nzanira akandi sha. Inzoga zawe ziryoshye kubi, nayo ikirangira tundore unasome soma. Umuntu aba agira ngo ni nko kugushuka, ariko nawe icyakuba ufite. Byoroshye kubi. Sawa. Amakadete mpamagare nge sinjya ndani inzoga indya kubi. Amakadete, wiriwe ute? Wamenye wowe nsanga hano muri Serengeti Bar, nkufitiye inkuru imeze nk'aho iri ku ziko. Oya, wintuka se, banguka kandi kuza nta gihumbi ufite mu mufuka, ndanaceceka mfunge birangire. Banguka mubwire iby'urugo rwe rwamunaniye bikaba bigeze kure. Wiriwe. Amakaze. Karame. Umeze ute se? Gakombe. Ase nawe ukangonde wagiye uzamukaho ku ngondo, icara icara y'abafundi najya muri abayona. Mwakoze, chéri. Ni amahoro chéri wawe se akanya kandi. Ntabwo ngukunda ariko. Uko wambwiye ko ufitiye inkuru. Ni bimwe by'uburyarya, inkuru zishyushye vuga uti zatokombeye. Washyushye umunwa cyane. Ah, si ibyo nabikuyanye no kuri telefone we Eh, ndakwemera humura mama niye. Ese ntuzawe wamuzaniye haryo ni si fanta unywa se? Muranywa kanore, chéri. Ariko inzoga. Gakombe, chéri. Asi ko mvuze inzoga no kunamira ubuhanamira. Umenya ko ufite urugo utazansenya. Nanjye mfite umugabo. Umugabo, ehe, ibyo afite kukubwira bisa n'ibi. Mfite umugabo kamuhe nanarira akaririremo ariko yakanyura. Buriya abafundi tureba kure kuko nuriye igikwamba ndeba isi yose hasi yanjye. Mwakoze rero, kagira inkuru mbere. Genda mu kazi mukobwa, mba ndeba isi yose munsi y'ibirenge byanjye guhera ku muyede kugera hasi. Niwe babiremeye kugira ujye ubireba. Kamwe kamwe, none se ko mba nakaguze abafundi? Umufundi aranywa agaha abandi, nta mufundi ugira umutima mubi. Ni ukuri urakoze. Niko mbayongewe, ni ukuri Rudoviko, ndi umwana mwiza. Ni ukuri urakoze. Sindi umwana se? N'aka konyine uri bugure. Inda yawe n'inyota ugira ubu nturanakageza mu bitugu. Kambe nkurakoze. Utangiye kuburana. None se agakuru mfitiye ni akahe wamamagariye? Naguhamagaye buryo urambona ndi kubaka, mba ndi hejuru, munsi yanjye hari umuyedi, abandi mwese baba muri hasi, ibyo mukoramo mirenge. Ntacyo. Ariko wowe uri mu mazi abira, uri mu mazi abira. Umva nkubwize ukuri, mama Kadete. Karame. Kadete uriya, ese uheruka kwipimisha? Ntabwo mbiheruka. Niba ikintu nahamya, ushobora kuba ufite ibirwara, Kadete afite ibindi, kuko umugabo wawe nubwo mutandukanye ejo bundi ni ikiraya. Umugabo wanjye se ntibyakuntumyeho? Oya, njye namubonye. Wamubonye uteze? Namubonye. Ndakwiyamye, ubu ntabwo duhoranye. Ase sigaho. Ndakubwira ngo Ase duhoranye. uretse, ariko ase tukubwira ase nakubwira kuri mama. Hano babuze bapfuye icyaro, bigenze bitanu, mama Kadete byagenze. Uyu mugabo ngo yabonye umugabo. Reka babwire. Oya, byagenze. Oya, abantu, oya, n'abantu, oya, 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 muticara, muticara. Reka reka. Muticara, oya, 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 akaza, ase, mama Kade, mupfuye iki kano kanya? Mupfuye iki? Mupfuye iki? Umusore. Umusore. Oza kane mu mutima rero. Bigenze. Niko Rudovi. Nabivuze yahinduye isengeri. Kanyandekwe. Ah, gusaza nshaje pe. Nzana ishati, niba ari igitenge noneho, niba ari oya, ni za ntore zahamirizaga. Oya, ariko amazu nubatse ntabwo kubaka ishati yanjye ngo mwihinduremo akandi kantu. Se umugore namubwira ko byagenze bite? Ahinduye imyase. Amakade, turampemukiye hejuru y'inkuru ishyushye nari nkuzaniye. Undebera atagaruka sha. Amakadete arampemukiye, mfashe inkuru ishyushye ndayimuzaniye, arangije ayihinduye igikoma sha. So, ndaje nkahinduremo agasengeri, ubundi intore ntiganya ngo ishaka ibisubizo gacika. Ndayihindura isengeri, kandi urasanga ibi bintu binambereye bw'ibituza mbifite, ibituza ndabifite. Ntago jye Kanyandekwe nazaba ubu ngiye umugore akambaza ngo ya shati ya, ngo ya shati, ndamubwira ninaguza kandi nayitanze occasion. Maze kuyitanga occasion zonyikase nabi, noneho igahinduka nk'isutiya. Naba nandavuye, ariko nta mugore anshyize hasi gute? Nta mugore anshyize hasi gute? Abakobwa niba kaba kambona kanabivuga, nizi Imana bikaba kambonye, nahita mbemeza ejo nkijwe ibituza ari ibituza mu karitsiye. Kandi rero nk'uko nagiye mu gifundiro rero umudozi mwiza, ese ndebe sha, ese ndebe. Sinzi iyi karitsiye baranyanga, yanyangira 5 byanjye nkorera, mbona umuntu n'umwe untabara. Ngiyo nijenguka emuko wowe pima emuko, ngwino urebe sha, ngwino urebe. Njugunyira, njugunyira utu dupiyese tu, enda tujyana muri poubelle. Reba, ngwino reba sha, reba, reba. Ntiwahise ukagira keza. Mbese ubu nakubiswe, nzajya nakubiswe, ngenda be nta kantu uri kunywa, ntabwo nakubiswe. Genda, nta muntu wankubise, ntagira inkuru isohoka aha ngaho nakubiswe. Njyewe Kanyandekwe nkubitwa n'imbaraga afite? Jugunya ibyo ngibyo sha, uze nkwereke. Niko sha, emuko umva se nkwereke. Harya ubu ntebeje isengeri, harya barayitebeza. Ndeba, va hano ndeba, ndebera mu bitugu, mu bitugu hano hafi mu bitugu. Ameze neza. Nta kibazo, ntabwo yakiriye. Yacitse. Yacitse mu bitugu. Umeze neza, nta kibazo. Nayo niyegereje gutya, ariko naberewe. Wahise uva muri Wowe, agasore. kagacupa wakihaye nsoma ku itama, uhita ufata tubiri. Urakoze. Tuzane tube tunatuganira, ahubwo urabe rya shyano nakinge ntirigaruke. Sawa Kanyandekwe, ndi umusirimu. Kanyandekwe, ariko nzapfa njye yarampitanye ari ntihagaze mu nzu aranyishyuza. 100. Ariko ejo mfite ikiraka kwa Josephine, nakwishyura nje. Reka nkwereke ukuntu nshobora kuba nakora. Kiragiye ku myaka ingana. Gira mukimbanya ku kantu abantu bazajya bakumva. Vayo hano, urwembe waruguzaga? Ewe, ibiciro barabyujuje, naruguze ejo. Urwembe ni 50, wivuga turi gukina filime mujya kumbe ngo mwangure 50 zanjye. Dore pe, ni rushyashya, reba. 50 zanjye. Dore ibiciro rwose Basi. twaruriye. 50 rutwara urukoshi, hari ikintu si ishati narucishije. Oya, none se nyine ni wayo ukora. Jya hese sha, ko akazi kabonetse uruhu urankuragira ute? Kare kare hano bashaka. Gusa none uri kunywa ntabwo ari amafaranga. Uraza n'iyindi wagisenze. Ndajyana indire. Numva ko bari kuzana n'iyindi, reba ko bitari bucika vuba. Ndakina na Noheli ko ari umugabo wanjye. Noheli araza mu baje gutabara. Noheli ntabwo akina. Araza aje mu baje gutabara. Ujyana na kubera umugabo n'abanye bandi. Abaye. Nabonye bandi. Bizamukira agakimara hafi ikinamico. Seriveri. Niko sha. Seriveri. Ndi butangira nzanira. Nzanira kandi sha. Uri kumva sha? Siko kitari kwitaba dakuntu kimeze baya. Jane. Nyine se sinjye ntabwo ndi kukwaka inzoga. Inzoga uri bunzane. Cyangwa ndigendera. Nawe uri kwirya ukimara. Uri kwirya ukimara hariya urajya kwirya. Umva nkubwize ukuri. Kayibe biri yabineguje. Na ibiteguye birapfa.